abo muri mu bice bitandukanye by'isi ndabasuje kandi mbahaye ikaze muri zigano z'amakuru n'ibiganiro. Uyu munsi M23 iba yatsinze ejo ugasanga Fardes yagerageje gukozaho, ariko akenshi icyo navuga nuko muri bice biri kuberamo imirwano ukuri nakwitangira ku makuru nakunze kwakira mu gihe kirenga umwaka tumaze dukorana nuko M23 akenshi bice ariyo iri gutsinda. Usanga harababagwe mu mirwano ku mpande zombi ariko nago bakunze gutangazwa. Reka nkubwire amakuru maze kwakira aka kanya, amakuru maze kuba angeraho nibisobanuro kubijyanye n'imirwano yakomeje kuba hariya muri Bashari Mukoti. Ni groupement iherereye muri territoire ya Masisi, ni zimwe muri groupement zimaze iminsi zibamo imirwano ikomeye. Abatuye murabizi abahatuye rwose bahangayikishijwe bikomeye cyane n'uru rugamba, aho bahunga umunsi ku wundi, aho bakiza ubuzima bwabo amagara yabo umunsi ku wundi. Masisi rero imirwano yaje gukomeza hagati ya M23 n'inyeshyamba ndetse na Wazalendo, zinazo n'inyeshyamba ariko ziyunze kuri ruhande rwa leta barakorana ni coalition, ikitwa coalition cyangwa se ubufatanye buri hagati yaba ba Wazalendo ndetse na FARDC y'Abarundi. Abarundi harimo Imbonerakure ndetse n'ingabo z'Abarundi FDNB, ngira ngo ibintu bigarukeho tubiclearinge cyangwa se tubishireho akadomo. Harimo abacanshuro, harimo kandi Sadeke, harimo na Monisco. Kuri wa kane tariki 24 Ukwakira 2024 havuzwe imirwano ikaze hagati ya M23 ndetse n'aba Wazalendo ni mu mudugudu yitwa Butombalonge, ahangaha n'ahandi bita Kaboneko. Aha habaye ikitwa urugamba za nyamugigima, imiripuko, ibifaru byavugaga ni hafi cyane yahitwa Kirumbo, ni muri ya groupement y'Abashari Mukoto. Indi mirwano nayo yavuzwe ahitwa Ikikova nko birometero 10 uvuye ahitwa Kalembe mu gace kahitwa Masisi. Ibi ni bice byabereyemo ikitwa urugamba na habereye imirwano. Mbanza mboneraho nsuhuza abantu mudukurikiranye muherere muri diaspora aho muri mu bice bitandukanye, arawe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku bugande w'Iburayi ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, mwese tubatera yambo tubabwira uti amori Imana abane namwe iyo irwota amasimbi muherereye. Hari uwatanze amakuru rero ahangaha ahabereye imirwano nyine, hari aho bishobora kuba biguciyeho, ariko nahitwa Butomboronge ndetse nahitwa Kaboneko, aha ni muri groupement y'Abashari Mukoto, ni hafi cyane yahitwa Kirumbo. Watanze amakuru yagize ati muri Kikova hari imirwano hagati ya M23 na Wazalendo, turumva amajwi y'intwaro ziremereye. Kugeza ubu raporo y'ejo irerekana ko hapfuye abantu babiri n'umugore umwe bakomeretse. Aba utumva bavuga kugira ngo nabo kuri ruhande ukavuga ati se nabo kuri coalition ya FARDC cyangwa se nabo ku ntare za Sarambwe, oya, aba ni abaturage aba muri groupement y'Abashari Mukoto bagizweho ingaruka n'imirwano ihuza M23 ndetse n'irihuru ry'igisirikare cya leta. Societe civile ahitwa Ikirumbo iremeza ko abarwanyi ba Wazalendo baje gutera ibirindiro by'inyeshyamba muri uyu mudugudu ni mu rukerera rwo kuri wa kane. Kugeza ubu guturika kw'intwaro ziremereye kandi zohereje bikomeye ibikompora mu midugudu bigatuma abaturage benshi bimurwa, wari uryamye, wari utetse, bose bagize batya bariruka barenga imisozi. Nk'uko amakuru amwe abivuga, M23 ngo zarwanye uyu munsi n'ihuru rya Wazalendo baturutse ku misozi ireba hitwa Butomboronge. Nubwo igitutu cyaje kwiyongera nibwo urufa rw'amasasu rwaje guturika. Ati kuva mu gitondo turi mu ntambara hano Ikaboneko ndetse na Butomboronge. Wazalendo yibasiye M23 ariko inyeshyamba niziva mu birindiro byazo ku misozi ireba hitwa Butomboronge, kandi abaturage bahunze imidugudu. Ibi bikaba byavuzwe nuhagariye societe civile. Ngira ngo nkireho hano akantu nongeraho, ntabwo ibisasu rishobora guturika, ntabwo gukozanya gushobora kuba kwabaho ngo abaturage babure kuba bahunga. Ibi rero byo guhunga kw'abaturage ntabwo bitubirenganyiriza uruhande rwa rwose, ahubwo turaza kureba tutise niki cyaza guhagarika ibi bikorwa, niki cyaza guhagarika iyi ntambara. Byongeye kandi andi masoko ari muri aka gace ka Kahira aremeza ko ituze cyangwa se agahenge kagarutse nyine
nuvuga ngo ari bice byameragamo imirwano imirwano ryo yaje kwimuka murabizi ko yitwa Kalembe Kahira ka ndekashari ndetse nahandi ikitwa imirwano yari urusobe rwayo ahitwa ibuga ni bice byari hafi yahabiraga imirwano nuko byabimeze ubu rero hari bice nyine biri kuvugwamo ko imirwano isa nihagaze amakuru tugira avuga ko barwanye bawazarendo barwanyaga Mventuranga Kahira nyuma yo kuhava mu misozi yahitwa Bigogwe mu birometro 4 uvuye hagati ya Kahira hakomeje kugenzurwa na Mventura cyangwa se n'intare za Salamu aha hari mu maboko y'umutwe wa M23. Izi ni update cyangwa se ni zimwe muri breakings zihuta ugomba kuba wamenya sibyo gusa mbere yuko ngaruka ku makuru cyangwa se nkubwira ikitwa imibare y'abantu benshi yaje kuba igwa mu mirwano reka mbanze nkubwire ko ari amakuru amaze kutugeraho akakanya namakuru ababaje nyimbisubire ngo namakuru ababaje nibura abantu babiri bishwe n'abantu bitwaje imbunda impamvu ntangije mvuga nti nibura nuko birashoboka ko ari benshi ariko imibiri yamaze kuboneka nibiri ibi byaberehe ni muri Nyiragongo muri territoire ya Nyiragongo ni kuva rero kuri wa gatatu kugeza kuri wa kane nibwo hakorwaga ubugenzuzi ndetse abaturage bagenda bafatanyije n'ubuyobozi bw'inzego zibanza muri bice bashakisha babuze bakora iperereza ndetse nibarura baza gusanga abantu babiri nibura bishwe n'abari bitwaje imbunda ni mu rukera rero rushyira kuri uyu wa kane tariki 24 y'ukwakira 2024 ni muri Nyiragongo ni mu ntara kivuye amajyaruguru nkuko amakuru aha abivuga wahotewe wa mbere yiciwe mu mudugudu wahitwa Turunga ni muri gurupuma ya Munigi mu gace ka Munigi wa mbere niho yasanzwe yitabye Imana twihanganisha umuryango w'ababuza babo twihanganisha imiryango y'ababuza babo twihanganisha umuryango wa nyakwigendera kuba rwose mwabuze umuntu nibi nabitoroshye cyane kuba umuntu wawe aba gucitse gutyo mu maherere nta ruhare yabigizemo Cyeri Gasasiro umuyobozi wa societe civile aha muri Nyiragongo yagize ati ijoro habaye urusaku rw'amasasu umuntu umwe yarashwe arapfa kandi ibintu byinshi by'agaciro byajyanwe nibabagezi banabi rero urumva ko niba habaye ko amasasu yumvikana bivuze ngo uwishwe yageragezaga gukumira ko ubwo bugizi bwanabi bw'ubujura bubaho aba rero basigaye bakora ubujura bitwaje ibirwanisho kuko aha ngaha nuva muri territoire ya Masisi nako iyi narakivuye amajyaruguru yose yamaze gukwirakwira intwaro hari intwaro leta yatanze mu baturage izihabitwa wazarendo aba wazarendo baza gusonza barazigurisha kandi n'ubundi byari bisanzwe hari abaturage bafite intwaro byaje kurangira rero bibaye ngombwa ko abaturage batunga intwaro birangira n'amabandi atunze intwaro ariko akenshi usanga amabandi ari yatunze intwaro kuko niyazigura kugira ngo bazibishe aba rero iyo usakiranye nabo bari mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi bakurasaho rero niko byaje kuba bimugendekera uyu rero yongeye ati umudugudu wayitwa Kiheru amabandi yitwaje imbunda yibye amazu abiri atwara ibintu byinshi by'agaciro hari amasasu menshi abaterabwoba bakoze ibikorwa by'ubugizi bwa nabi uyu ni uwa mbere twavugaga umuntu wa kabiri cyangwa se umuturage wa kabiri utashatse ko izina rye ritangazwa yagize ati muri iki gitondo nanone umurambo w'umusaza wavumbuye hafi y'ikigo cya polisi arashwe uyu muntu yiciwe ahitwa yiciwe ikanzana kanzana na gace kagaragayemo umurambo wa kabiri w'ubwishwe azira ikirebo azira guhagarika cyangwa se kuba yahuye n'amabandi nkuko Germain Maripo perezida w'umuryango utegamiye kuri leta w'umutwe wahangaha abitangaza ngo ahote yiciwe mu gace ka Rusayo ya kabiri kavuye ahangaha Rusayo ya kabiri ni agace kamaze iminsi n'ubundi karabereye imisibaniro abakoze ibikorwa rero ntago baramenyekana ntago byavuzwe niba ari amabandi ntago byavuzwe niba ari wazarendo ntago byavuzwe niba ari M23 ntihagiruza kubeshya akavuga ati n'uyu araba akubeshye koko tubita ko kwa kabiri ushize abantu babiri bavanwe mu byabo bicwe mu nkambi ya Burengo n'abantu bitwaje imbunda ni nkambi yegereye umujyi wa Goma dutabariza imiryango imwe n'imwe yakomeje kugenda igirwaho ingaruka n'ibi bikorwa niba ufite aho ushobora kuba wafashiriza umuturage uranga wamufashe kuko bagiye bavuga ko bafite ikibazo cy'ubukene ndetse n'inzara
Ikindi kintu ngira ngo tuvugeho nuko hari imibare yamaze gushyirwa hanze n'imwe mu bitangazamakuru bikora inkuru zerekeranye n'ibivugwa mu rasazo bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Bati abarwanyi 212 wa Wazalendo nibo bamaze kwicirwa mu mirwano yabereye ahitwa Kalembe Gahira ndetse nahitwa Abigogwe. Ibi ni bitangazwa cyangwa se ni imibare ivuga ko yakizwe hanze na societe civile ezo muri aka gace. Abarwanyi bagera kuri 212 nimvuga abarwanyi banzumve ko ari abantu. Abantu 212 ngo nibo biciwe mu mirwano imaze icyumweru ibera mu bice bitandukanye bya Masisi ndetse na Walikale. Aba nabo ku ruhande rwa ruhanganye na M23. Mu kiganiro umunyamakuru yagiranye n'uwitwa yagiranye n'umwe mu baherereye muri societe civile witwa Jean-Paul Birengene ni mu mujyi wa Goma. N'iki kiganiro ngo cyabere cyangwa se cyateguriwe yagiranye n'umuvugizi wa societe civile mu gace kayitwa Walikale ni bwana Jean-Paul Baringane. Yavuze ko umutwa wa Ventura ngo umaze kwibikaho ibice byinshi byo muri territoire ya Walikale bihana imbibi na Masisi cyangwa se bikora kuri iyi territoire ya Masisi. Mwibutsa ko iyi ni territoire ya gatanu Ventura yinjiyemo. Bwana Baringane avuga ko umwanzi wabo Ventura ni bivugwa na Baringane ngo umwanzi wabo Ventura yinjiranye muvuduko udasanzwe wo kwigarurira territoire yabo ya Walikale ikize ku mabo y'agaciro. Iki kintu cyumve kandi ushyira akadomo ngo ni territoire ikize ku mabo y'agaciro kandi uko babibona ibitero M23 iri kugaba ngo biri kugenda ku muvuduko wo hejuru cyane. Uyu Baringane Paul yagize ati hano tumaze kubara abarwanyi barenga 212 bo muri Wazalendo bamaze gupfira muri imirwano mu gihe natwe abaturage dukomeje kwigwamo. Mbabazwa nuko ibi byose bibaho guverinoma yacu bireberera. Namaze kukubwira imibare y'abaturage baguye muri ibi bitero nabagera kuri batatu nibo bari bamaze kubarurwa. Ni mu gihe kandi ahangaha uwitwa Gideon Shimarai ni general yari yahaje azana n'abawazalendo biza kurangira M23 imusubije inyuma. Ubwo yagabaga igitero kuwa mbere yagerageje kwigarura Kalembe yari yafashwe ku cyumweru ariko kwa gatatu biza kurangira M23 imukuyemo. Bwana Belengene avuga ko M23 yinjiye mu gace kahitwa Gahira gaherereye muri grupu ma y'abashari Kayembe irahafata. Ni ibice byageranye no kuvuga ngo hari grupu ma y'abashari Mukoto iri muri territoire ya Masisi, hari na grupu ma y'abashari Kayembe iri muri territoire ya Walikale. Ni territoire zegeranye ni na grupu ma zihana imbibi nizo zikomeje kuberamo urugamba. Ngo ha rero bashari Kayembe hafashwe ubu abaturage bakangwa bari guhungira mu bice by'ahitwa Rwama. Ni ukuvuga ngo umuntu uri Kayembe kuba hari imirwano biramusaba ko kugira ngo aramire ubuzima bwe amagara ye araza guhungira ahitwa Rwama, araza guhungira ahitwa Kirumbu. Ariko naho ngo M23 ikaba iri kuhagiye irimo irahegereza cyangwa se uko ishusho y'urugamba ibigaragaza. Ishusho y'imirwano iri kuba iragaragaza ko M23 ahangaha nayo mu masaha makeya iza kuba yahafata. Uyu muyobozi akomeza avuga ko ashimira cyangwa se yizera ubwitange bwatanzwe na Wazalendo ko bukomeje gutanga umusaruro kandi akabavuga ko uko abibona ndetse ngo mu byukuri rwose ibintu bisa naho bimeze neza ugereranyije. Mu bice birimo abaturage ngo haraza gukomeza hatangwa ibikoresho by'ibanze kubishoboka mu gukorana n'abaturage. Ntabwo biri guturuka ku ruhande rwa leta no kuvuga ngo umuturage ufite uko yifite arasabwa gufasha mugenzi we kuko imirwano yo iri kubera muri ibi bice biragoye ko ubufasha bushobora kuba bwagira ku baturage. Kandi namwe ikitwa intambara abenshi ndabizi ko mu bitsi cyangwa bisobanukiwe bivuze ngo nukuza kwirwanaho. Dusabira abaturage rero batuye muri ibi bice tutitaye ku ruhande rwarwo rwose kugira ngo nibaze kugirwaho ingaruka. Ariko n'ubundi abizi ko iyi mirwano ngo impamvu yayo nyamukuru yatangiye kubera abaturage. Abaturage barahohoterwaga bagahoterwa bigizwemo na guverinoma kandi bigakurwa n'uruhande rumwe rubikora urundi ruhande. Byaje gutuma bamwe bavuga bati tugomba kuba twakwitandukanye na guverinoma niko kurema umutwe wa M23. Ibintu byanditswe mu mateka ndetse M23 iza kuvuga yaciye mu nzira zigiye zitandukanye kuzigeza uyu munsi aho yahawe izina rya M23 cyangwa se imaze kugera muri Alliance Fleuve
Congo niguro ry'uruzi rwa Congo rero ni ryagurukiye noneho rifite intego zihabanye neza M23 ariko byuzuzanya intego ya Alliance Fleuve Congo harimo no gukuraho ubutegetsi buriho bagashyiraho ubutegetsi burengera abaturage mu gihe bwa mbere M23 icyo yari gamije kwa rukugane n'aba n'ubuyobozi ndetse no guca abagaragara muri ibyo bikorwa by'akarengane ubu rero haje na gahunda noneho yo gukura ubutegetsi no uvuga ngo Tshisekedi agomba kwemera ibiganiro mu gihe atabyemeye n'undi wese wamusimbura mu gihe baba bakomeje kuhura n'aka karengane na gahunda yo kumukura ku buyobozi irahari birateganyijwe rwose abashyigikiye M23 cyangwa se abari ku ruhande rwa M23 barasaba ko umujyi wa Goma wafatirwa rimwe na teritwari yose ya Walikale nibyifuzo by'abashyigikiye M23 niba nawe ushyigikiye icyifuzo bitubwire muri comment ese kuki mutwumva mucecetse ndasaba abantu mudukurikirana kujya mu commentinga ntabwo ari ngombwa gucecekana igitekerezo cyawe inyunganizi yawe kuki ubicecekana kandi hari ugomba kuba wabishyira tugereho byihuse aho ngaho ni ahamwe ushaka kuba watugereho byihuse comment zanyu ndazishaka muri comment section cyangwa se aho ngaho muri comment page ndabishaka cyane reka nkubwire rero ko aha ngaha M23 ngo ikomeje kwivugana aba wazarendo abagera kuri 200 na babaruwe ko bitabye imana tutongeyeho abo uyu munsi ntago abo uyu munsi barashyirwaho M23 nayo yongeye ku advancinga iragerageza gufata ibindi bice bitandukanye abawazarendo bari ku mirongo y'imbere ku rugamba barasaba ramforo kuri bagenzi babo bari inyuma kugira ngo bamunure imbunda z'imisada zibe zaza kubatabara Congo muri Gashyantare 2009 Colonel Gaddafi wari umuyobozi mukuru w'umuryango wa Afrika yunze ubumwe yagize ati nzakomeza gushimangira ko ibigo byacu byigenga bikwiye gukora kugira ngo habeho leta zunze ubumwe za Afrika uyu musirikare wayoboye Libya yagaragaje ko mu gihe Afrika yazahinduka igihugu yazagira igisirikare kimwe ifaranga rimwe na pasiporo ifasha abayituye gukorera ingendo aho bashaka mu kiganiro n'abadepute bagize inteko ishinga amategeko y'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC byari ku itariki 22 ukwakira 2024 hashize iminsi igera kuri 2 perezida Museveni yasobanuye ko atigeze yemera iki cyifuzo we nka perezida wa Uganda Museveni yagize ati Nkurame Muammar Gaddafi nabandi bake bavuga ko kwifuza kwa Afrika yose ikaba leta imwe twaravuze tuti hoya ibi ntabwo bifatika Afrika nini Afrika ifite byinshi bitandukanye byatuma bigorana ko yaba igihugu kimwe icyakoze yabisoko rimwe uyu ni Nkurame yavugaga uyu mukuru w'igihugu yakomeje ati Afrika yose yahahirana ariko kuyihuza nk'igihugu na kwifuza kwihuza n'umuntu ujya guhuza nange cyangwa uwo tuza twa kuzuzanya niba nkwitegereza nkabona dutandukanye sinaba mbyumva neza Museveni yagaragaje ko ibihugu byo muri Afrika y'Uburasirazuba ari byo bikwiye kwihuza bitewe nuko ababituye bavuga indimi zijya gusa ati navuga indimi shami zose kugeza muri Mwanza mu ishyamba rya Ituri izo ndimi nkizanje Abarundi n'abanyarwanda bose bavuga bimeze nk'ibyanjye. Perezida wa Uganda yasobanuye ko abo muri Afrika y'Uburasirazuba bafite amahirwe yo guhurira ku rurimi rw'Igiswahili agaragaza ko ari indi mpamvu yatuma kwihuza byoroha kurushaho. Ati abantu bakomoka muri Afrika y'Uburasirazuba ni bamwe cyangwa se bafite ibyo bahuriyeho ikindi itwagize amahirwe kugira Igiswahili ururimi rutagira nyirarwo ntabwo kubwavuga ko ari inyirarwo ururimi rwakoreshejwe na buri wese baye mbajije niba mwese mukoresha ikinyankore abantu barwane babaza impamvu ndi kuzana hano ariko nzanye Igiswahili cyakwemerwa yibukije ko tariki 3 Kamena 1963 Jomo Kenyatta wari ministri w'intebe wa Kenya ndetse na Milton Obote wari ministri w'intebe wa Uganda ndetse na Julius Nyerere wari perezida wa Tanzania bari bemeranyije ko Afrika y'Uburasirazuba iba igihugu kimwe muri uwo mwaka ariko ntibyakunda Museveni yavuze ko iyo Afrika y'Uburasirazuba iza kuba igihugu kimwe Idi Amin wafatwaga nk'umunyagitugu atari kuyobora Uganda kuko nawe yari kumenera guverinoma ihuriweho yagize ati tekereza iyo Afrika y'Uburasirazuba iyo iza kuba yarabaye igihugu mu 1933 akavuga kose kabamo ntabwo kari kuba ntabwo mwari kugira Idi Amin muri Uganda kuko nta kuntu yari kuza mu gihe Afrika y'Uburasirazuba yari kubifite guverinoma
uyu mukuru w'igihugu yakomeje asobanura ko ibiko ibibazo byabaye mu bigo birimo u Rwanda, u Burundi ndetse no muri Republika Demokratike ya Kongo byari gukemuka mu buryo bworoshye. Ati nabwo akavuyo kabaye mu Burundi kagombaga kuba ikibazo cy'u Rwanda cyari gihari, ariko kigakemura kugikemura byari koroha kuko ikibazo cyo mu Rwanda cyatangijwe n'ababiriki batangiye kwica abantu igihumbi 1959. Somalia yashakaga kwinjiramo, ibibazo bya Kongo byari gukemuka byoroshye, Afrika y'Iburasirazuba iba igeze kure cyane, ariko ntabwo birakererwa cyane. Ntabwo birakererwa cyane. Umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba watangijwe na Tanzania, Kenya na Uganda igihumbi 1967 usenyuka mu gihumbi 1977, wongeye kubaho mu 2000 nyuma y'ibiganiro by'ibihugu, ndetse waje gukura wiyongeramo ibindi bihugu bitanu, no kuvuga u Rwanda, u Burundi, Sudani y'Epfo, Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Tanzania. Kuri ubu byarusheho gutera imbere cyane, ndetse bigaragaza ko hari byinshi byahindutse ku mateka ajyanye n'iki kibazo. Tukiri ahantu ubundi muri Afurika y'Afurika y'Ibiyaga Bigari, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nakubwiye ko hari ibyo yatangaje kujyanye n'itegeko nshinga ry'iki gihugu. Ibyo bitangaje mu mujyi wa Kisangani ku itariki 23 Ukwakira 2024, ubwo yatangiraga uruzinduko rw'iminsi 3 ari kugirira mu ntara ya Chopo. Uyu mukuru w'igihugu yageze ati itegeko nshinga ryacu si ryiza, ryanikiwe mu mahanga, ryanikiwe n'abanyamahanga, dukeneye itegeko nshinga rijyanye n'uko ibintu bihagaze. Kisekedi yatangaje ko mu mwaka utaha azashyiraho komisiyo ihuza abo mu nzego zitandukanye izasuzuma uburyo rikwiye kuvugururwamo. Mu ngingo zaryo anenga harimo igena ishyirwaho rya guverinoma niyo gutangira inshingano ku Inteko Ishinga Amategeko, ahamya ko zituma imirimo y'izo nzego z'ingenzi mu gihugu itinda bitewe n'itegeko nshinga. Yagaragaje kandi ko itegeko nshinga rigonganisha ba guverineri b'intara n'abagize inteko ishinga amategeko ku rwego rw'intara bagahora mu makimbirane. Asobanura ko nirivugururwa iki kibazo kitazongera kubaho. Umunyapolitike Moise Katumbi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi aherutse gutangariza ikinyamakuru Jeune Afrique ko itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kibazo rifite kuko atari ryo ryazanye ibibazo byugarije iki gihugu. Katumbi yavuze ko umugambi wa Tshisekedi wo guhindura itegeko nshinga nta kindi ugamije keretse gusa kwiyongerera igihugu cyo kwiyongerera igihe cyo kuyobora iki gihugu, kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kikava kuri manda ebyiri akaba yabona indi manda. Yagize ati ntabwo ikibazo kiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gifite aho gihura n'itegeko nshinga, ni ikibazo cy'imiyoborere, nicyo gituma mvuga ko Tshisekedi agomba kurangiza manda ye akagenda nyuma y'ubutegetsi bwe hari ubuzima ibyo agomba kubimenya. Antoine Felix Tshisekedi yabwiye abo muri Kisangani ko atagamije kwiyongeza manda, asobanura ko manda zo zasaba ko habaho itora rya kamaramaka aho gushyiraho komisiyo. Yagize ati nimugira ubwoba, itegeko nshinga ryacu rifite intege nke, ni byiza ko abahanga bacu babitekerezaho. Kuvugurura cyangwa guhindura itegeko nshinga ntibikwiye kwitiranywa n'umubare wa manda kuko izo zasaba ko habaho amatora ya kamaramaka. Perezida Tshisekedi uyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva muri Mutarama 2019 biteganyije ko manda ya kabiri izarangira muri Mutarama 2029 hatorwe undi mukuru w'igihugu mushya, ariko uyu mugabo akomeje gutsimbarara mu bigaragara kuva ku butegetsi bishobora kuba ngo bizagorana cyangwa se bizafata iyi ntera ikomeye cyane.